Ngiye kwifuriza ibihe byiza mu mwese mukurikirana Baryankuna TV iyi ni televiziyo y'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RNP Baryankuna tubaye ikaze ubaye utarakora subscribe wayikora ugakanda no kuri iyo nzogera kandi ugatanga n'ibitekerezo byawe tunezezwa nuko mukomeje kudukurikira muri benshi uyu ni umunsi w'ikiganiro gishya tugiye kujya tubategurira ikiganiro tukaba twakise u Rwanda mu mboni ya Uyu munsi rero tugiye kureba u Rwanda by'umwihariko Louise Mushiki wabo mu mboni y'abanyepolitiki w'u Faransa. Nge turi kumwe di Constance Mutimukeye tubahaye ikaze. Aya makuru atariho umukungugu na handi bayasanga atari kwa Ryankuna TV. Kora subscribe, uduhe like, ukore share, unatanga igitekerezo cyawe. Ubundi udukurikire kuri Facebook yacu RANP Abaryankuna no kuri Twitter @Abaryankuna ushobora no kutwandikira kuri email yacu abaryankuna@gmail.com Ahasigaye kurikirane niyumvire uko Baryankuna akubitira ikinyoma akuye n'akoropye Mu minsi yashize ikigali habereye kongere y'abameya b'imijyi yo mu bihugu bivuga ururimi rw'igifaransa iyo nama yabaye uburyo bwa FPR bwo kubeshya abanyarwanda ko ubutegetsi bwayo bukunzwe mu mahanga cyane cyane mu gihugu cyo mu Faransa uyu munsi rero tugiye kureba ibyo batababwiye reka duhere kuri meya w'i Paris wari witabiriye iyo nama abinyuje ku rubuga rwa Twitter yabazi iyo nkuru Mbye yavuze rekana ko yari yishimiye kuba yarakiriwe na Paul Kagame. Mu magambo yagize ati: Nashimishijwe no kuganira n'ibihangange byinshi by'umwihariko Paul Kagame, umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, nifuza gushimira uko yanyikiriye n'ibyo twaganiriye ku mubano hagati y'ibihugu byacu byombi. Uyu mugore Anne Hidalgo akaba atangiye kuboneka nk'umwe mu bazashobora kwiyamamariza mu matora y'umukuru w'igihugu cy'u Bufaransa. Azaba umwaka utaha akaba ashobora kwiyamamariza mu gice cy'amashyaka yibumbe mu cyo bita agoshe. Rero akibukira ku rugaro rwa Twitter, umuturage wo mu Faransa yahise amubaza niba umubano hagati y'u Rwanda n'u Faransa biri mu nshingano ze, kuko ubundi byo ngibyo mu nshingano z'umukuru w'igihugu cy'u Faransa cyangwa muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. None wa Abanyarwanda ba mu Faransa nabo batangira kumubaza impamvu arimo aramamaza umunyagitugu kabuhariwe ndetse n'umwicanyi ariwe Paul Kagame. Mugiye nta kintu yavuze kwicwa rya Kizito Mihigo ndetse no kukarengane gakomeje gukorerwa abanyarwanda Meya w'i Paris rero yahise asiba iyo tweet yamamazagamo Paul Kagame nk'uko mushobora kubyirebera nguko uko bigenda amaherezo y'igitugu n'ukurangira rwabuze isoni Paul Kagame akomeje kuba icyo mu gifaransa bita rebure ari ukuvuga umuzigo uteye ipfunwe Sobanukirwa n'Abaryankuna n'ibyo baharanira kubaka igihugu n'iki kuko ni ikibazo gikomeye kuba wakubaka inzu nziza cyane ukavuga ngo ubonye amahirwe yo kubaka inzu nziza cyane muri Kigali ushaka ko abantu bagutangarira umwana wawe ntazayibemo ibyo bintu bundi ni ubugoryi kumara umwanya munini ukanahugira mu ibyo bintu ukubaka inzu ariko utari kubaka igihugu nibyo bizatuma ushobora kuyubaka umwana wawe ntayibemo kandi ibi bintu mvuga ntabwo ndi umuntu w'umusaza ariko ibi bintu ni ibintu abanyarwanda bumva neza barabizi n'ingaruka zo kutumva igihugu no kutita ku gihugu wandi magambo ubwo nge nkaba mvuga ngo kubaka igihugu birenze kucyuzuza amazu maremare birenze ibyo bintu bigaragara ahubwo no kubaka zandanga gaciro mu bantu no kubaka abantu kuko naje gusanga niba hari ikintu cyoroshye nongere nanabisubirire ma niba hari ikintu cyoroshye mu kubaka igihugu no kubaka inzu kugishyiramo amazu ikintu gikomeye no kubaka ikintu nita filozofi cyangwa imyumvire kuko iyi myumvire imaze gutungana iterambere ririhuta ibi ngibi ugiye mu iterambere ry'abanyaburayi babikubwira ikintu kigoye ni ikintu cyitwa kubaka mu mitwe y'abantu ntabwo ari ukubaka ku butaka bw'igihugu kubaka imitwe y'abantu nicyo kintu kigomba gutwara umwanya munini kigatwara amafaranga menshi Rwanda rw'abanyarwanda
rya Nkuna bemera ko abanyarwanda bo mu moko yose cyane cyane abiswa abahutu n'abiswa abatutsi bahemukiranye ku buryo bukomeye. Abarya Nkuna bizera ko gukubita icyuhagiro abagize uruhare mu mahano yagiye asimburana ku Rwanda n'abanyarwanda ari kimwe mu bisubizo by'impinduramatwara gacanzigo igamije guhagarika intambara umunyarwanda Rwanda n'undi hakuna mu rwicumu tukuba ku Rwanda rwa bose kandi rw'iteka ryose. Turakurarikira kwifatanya natwe mu mpinduramatwara gacanzigo. Ubu butumwa mu bugejejweho n'urugaganya Rwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP abaryankuna. Iyi ni televiziyo ikubitira kinyoma hakubuye abaryankuna TV. Uretse na Kagame mushiki wabo nawe ashobora kuzatera umwaku Emmanuel Macron. Mu gihe menya w'iperiasi bagatwite yo kwamamaza Kagame, Jean-Luc Mélenchon nawe aboneka nk'uzashobora guhatanira amatora y'umukuru w'igihugu ku ruhande rwa Agoshe. Byumvikane ko we n'uwo mumeya bashobora kubanza guhangana muri icyo gipande cyabo kugira ngo havemo uzabaserukira mu matora. Jean-Luc Mélenchon yakubita ikinyoma hakubuye mu mujyi wa Ouagadougou muri Burkina Faso. Igihe yari imbere y'abanyeshuri muri kaminuza ya Ouagadougou yatangiye yamagana uko abavuga igifaransa bagwa mu mutego wo gushyira imbere icyongereza. Umuntu abikize mu Kinyarwanda ariko atari ukuvuga ngo umuntu arashyira mu Kinyarwanda ijambo ku ijambo, ahubwo gushyira mu Kinyarwanda igitekerezo cye, umuntu yavuga ko yavuze gutya. Mais pour vous parler bien franchement, j'ai observé une pente à l'anglophonie dans les élites néolibérale française qui explique mieux que leur stupidité les raisons pour lesquelles ils sont si souvent prompts à favoriser une anglophonie que je juge irresponsable. Mais pour vous parler bien franchement, j'ai observé une pente à l'anglophonie dans les élites néolibérales françaises qui explique mieux que leur stupidité les raisons pour lesquelles urugero yatanze yubwo bucucu n'umwanya wagabiwe mushiki wabo yagize ati par exemple quel peut bien être le sens d'avoir désigné comme secrétaire général de la francophonie une personne qui parle anglais qui est ministre des affaires étrangères de son pays qui a décidé dans ce pays que le français n'était plus la langue d'usage. Urugero ni iki cyasobanura ko baba barashyizeho umuntu uvuga icyongereza guhagararira umuryango mpuzamahanga wa Francophonie, umuntu wari ministre y'ububanyi n'amahanga mu gihugu cye kandi wafashe ingamba zo gukuraho igifaransa mu gihugu cye. Kuri we kwa mushiki wawe uhagarariye Francophonie niwo gutangira kuyibika. Yagize ati eh bien cette francophonie là nous la connaissons et c'est d'elle dont on doit se débarrasser. C'est celle des combines géopoliticiennes, où vous tous vous apprenez en voyant quelqu'un surgir sur le parvis de l'Élysée, et qui vous apprend qu'un tel est élu secrétaire général de la francophonie, sans aucun respect pour les chefs de vos gouvernements, pour vos universitaires, pour la capacité créatrice gigantesque de l'espace de la langue commune francophone. Yo francophonie, niyo tugomba kuvanaho ni ya yindi y'amanyanga ya geopolitiki, aho twese twabonye umuntu atambuka ku ibaraza rya Elysee akatubwira ko uyu ari we ugiye guhagararira Francophonie na jambo na n'icyubahiro ahaye abakuru b'ibihugu byanyu bivuga igifaransa, atubashye izi kaminuza, atubashye izi mbuga, atubashye abantu bavuga igifaransa bafite ubushobozi bwinshi bwo kugeza kure igifaransa. Ahanga mwumva neza akavuga Emmanuel Macron kunyunguze wategetse yuko Louise mushiki wabo yahagarira Francophonie. Uretse na Francophonie, Mélenchon abona n'ururimi rw'igifaransa uri mu manegeka. Yagize ati cette langue commune elle est destinée à périr dans le dégoût et l'indifférence. L'indifférence, regardez-la. Regardez sa vilaine figure. Regardez comment le congrès des maires de francophone qui vient de se dérouler à Kigali du 14 au 20 juillet, des villes francophones, n'a intéressé strictement personne. Et le seul article qui en rend compte est en anglais. Voilà comment cette francophonie
des officialités conjuguées s'effondre sur elle-même. Et puis, sinon, c'est une francophonie des prébandes. Ururimi rw'igifaransa ruragana mu kuzima mu buryo buteye iseseme kandi abenshi barebera. Muti bararebera gute? Murebe ishusho murebe uko inama y'abihugu bivuga igifaransa yabereye Kigali kuva ku itariki 14 kugera ku itariki ya 22 Nyakanga nta muntu byashishikarije inkuru yonyine yayivugagaho yabivuze mu cyongereza. Urwo ni urugero rwa francophonie irimo irasenyuka. Abanyarwanda rero natwe tujye dutinyuka kuko ibi ni ibimenyetso by'igihe aho ikinyoma FPL yubatse mu mahanga gahoro gahoro kigenda gisenyuka. Gusa biranakenewe ko duhaguruka tukayisaba kuvaho cyangwa tugakora ibishoboka byose kugira ngo iveho kuko uko dukubitira ikinyoma kimwe ahakubuye ni nako FPL ikomeza guhimba ibindi binyoma nk'igihumbi. Reka dusoze ikiganiro cyacu na Constance Mutimukeye naho gutaha.